Uduce tubiri tw'utujumba nitwo tubera umuntu w'umugabo nkanjye. Ihangane rega, abasangiye ubusa bitana ibisambo. Imodoka ni iyacu twe. Ngenda ndavuze ni sohokera mu modokari nijya mu kazi, nta kintu uri kumvamo. Ubu nta modoka ndi busohoke, muragenda usige ku kazi, nurangiza ukomeze izawe. Ufate moto, sohoka ufate moto. Si uko bizahora. Si uko bizahora. Si uko bizahora sha. Mbese bimeze bite mwana? Yewe, kubona kabisa. Ibintu ni so fresh. Cyakoze ntababeshyi, nishimiye kuba uyu munsi ndi kumwe namwe. Umva, maze iminsi mu buyobe tudahura ngo tuganire, cyakoze ndabona bumeze neza. Sha, ni bombo kati, ibintu ni uburyohe. Abana ba muceri se habuze iki? Ariko hari ikibazo njya nibaza kandi munsubize. Ubundi amafaranga y'iwanyu bamariye iki? Mumbwize ukuri. Urasetsa. Ni ukwirirwa mu rugo muryamye, muri televiziyo, ntimuzi ngo ninde wapfuye. Phone yanjye nibagiwe ko nashyize vibre. Yego. Mu izina rya Yesu. Yarakubwiye ngo washyize hehe? Njyewe natangiye history gusa. Iya history no najyanye. Sitori zo kuganira z'ibiganiro. Oya, ni amakaye umunyeshuri kumwe. Biology. Biology. Iya biology wari wayitije Nema, Nema niwe wari uyifite. Yego. Mubwire ko utayataye uyafite. Mubwire ko akijya afite, kuko ijya afite. Yego. Aracajya afite mwana, arasa ku ndego tugende mwana. Sawa sawa. Sawa sawa, aracaga afite. Yakupyere. Yamamare. Njye njya nkunda kukwita yamamare. Ubwo wanyu bakwita ngo rudomboro. Njye naje iwanyu bakwita rudomboro numva ndumiwe. Iwacu banyitaga yamamare. Oja iwacu ni rudomboro. Mu bantu banje abasani nyine nawe ndo wanyita rudomboro reka mwana. Yamamare mba nanga guteza bara abakobwa nabonye mama muri kumwe. Udukobwa ndubwiraga ko nitwa yamamare, abandi bo mu rugo bazi ko nitwa rudomboro. Rero buriya mbona hana agahinda karanyishe. Karenda kunshikingura. Nsigaye nikangura ngasanga mfite ubutuna n'ubwisiha ku maso yanjye. Ubutuna burundu. Rero ndashaka yuko urabona bano bantu birirwa banyuraho bose bacuranga uturirimbo twiza nka turasi nkitwumva ngewe. Kumva ngo ndi umwana w'aha ngaha. Nurebo naguhamagaye ngo ze tuganirire aha ngaha. Mama ntiyakemera ko nkujyana mu nzu do. Wallahi bilahi. Ahita ambwira ngo ubwo butuna bumeze nk'ubwisiha ngo bujyane ku ruhande. Kubera iki ko njenda ari igisambo n'ukubera? Uribuka igihe twe duhagaze hariya? Ndiko byibuka. Mama yasohotse hano mu gipangu arangije arambona duhagararanye hariya. Arambwira ngo uriya muntu nabonye usa nk'igituntu. Njyewe ni njyewe mama wawe yavuze ngo nzane igituntu. Cyane. Mama wawe. Mama wawe ubwo arifata. Mama wanjye. Wajya bwabo. Mama wanjye muka. Ugira iruko ridashira mwana. Njyewe ambwire ngo nzane igituntu. Iruko ridashanye napfuye. Ujyana. Nyine napfuye njyewe. Nari nibagiwe nari ngiye kuvuga ngo sawa wirigweho. Mama wanjye ndamukunda. Niyo mpamvu nyine wenda niyambwiye ibintu gusa ibyo umutima wanjye washatse ntago nabitererana. Yamamare rero. Rudomoro niryo. Ntago nakubwiye ngo nzajya nkwita yamamare mu gihe turi kumwe. Ngiye nta kibazo. Ariko nitwa turi ni naje iwanyu nzakwita rudomoro. Ndashaka yuko umfasha kwambwirira mushiki wawe akemera tugakundana. Matifa pe, Matifa ndamukunda. Niwe muntu nabonye mu kigo. Aha. Mbona atandukanye n'abandi bose. Ndikumva uri ku ngingo nziza itari y'igisheke. Umva rero. Matifa nje urabizi ni mushiki wanje. Nta kintu namubwira ngo yange. Niba urimo neza mbwira mbijemo neza. Ase ubu naza kukubwira ikintu ntarimo neza. Cyangwa ni bya bindi by'imikino z'inzoresore ziri hanze ahange ibiki n'ibiki ngo Matifa wanyu ngo nja kuzamujya. Imana na mukobwa ndamukunda. Mama Matifa. Mama Matifa. Ngwino hano. Mama Mati. Ndi umugabo wawe. Ese urashaka nziyahura cyangwa nzagire gute? Kubera iki se? Ubu kuko ibi ni ibiryo usigira umuntu w'umugabo uba warushye yirirwa ashyashyana ajya guhaha kugira ngo mureke ubwira, mureke bucya. Ibi ni byo mwasigiye koko? Ntuzi ngo ninde wavutse we biti mwagiye mucangamuka. Sha, njyewe nanjye ntacyo nashinze Imana kuba byonyine naravukiye hariya kwa Vianney ameze kuriya, mba nshaka kuryoshya ibintu ari uburyohe, uri kumva, nkasohokera ahantu haryoshye, ahantu hari cool kabisa, hahora show za danger. Umva rero, ahubwo wowe uyu nguyu n'ubundi uyu we nta birenze, hari ukuntu ajya anacomoka tubizanye. Ese ntiyagozwe? Ahubwo wowe ndashaka kugusirimura, nkakuvana muri iki gipangu, ugatarasa, ukagera hanze, ukagera mu tubyiniro, ukagera mu tubari, ukajya mu mashopu, umva ukaka. Ibintu byo kwirirwa papa na mama baguhejeje ahangaha njye ntabwo mbishaka. Biragucupiza, bikugira umuntu uri aho ngaho wo mu rugo. Ese urabyishimira? Cyane, ku buryo mbona mu banyeshuri bose twigana, shamba mbona ari inkenakene z'ibihete bibi nigana nazo pe, ariko nkabona Matifa niwe mwiza kuruta abandi bose. Naravuze ati: "Rero reka nibura njyewe kugira ngo nkundane nawe nzabanze mbibwire Rudomo, aragenda amumfasha amunyumvishirize." Ubwo rukumva nyine. Munyumvishirize bitandukanye na munyangire. Ibyo ngibyo rero wabo urabizi, sinakubesha, ni ibintu byanje, kandi Matifu urabizi ni mushiki wanje. Yego. Nta bintu namubwira ngo abyange. Twarakuranye, n'uyu munsi turacakurana, dusangiraga umutsima. Cagiye iyo turi guteka umutsima, umwuko turawukombanaga. Bishatse gusobanura iki? Ntabwo byakwanga ibintu byo mubwiye, ahubwo urimo neza ngo ugire nawe. Ngira iki? Nyine none se ubwo ukumva naje muri gahunda zawe ndakinda umwa papa mwa. Mama. Ko Rudomo roda wambwiye ngo. Nitwa Rudomoro, uvuze ryamamare mama ryakwica. Nta kintu. Se wabo wenda tuje turavugisha ukuri, umuntu w'umugabo yaba araguteretera mushiki we, umusaza w'umukobwa, nkaba ndamu wambe ndaguteretera mushiki wanje nga ehe aha. Komeza, komeza uzane n'agandi. Wambabariye, wambabariye ko nkwinginze, ndakwinginze, mbabarira, mushiki wawe ndamushaka. Nibiramuka biciyemo n'ibindi birenze ibyo nzabiguha. Buriya mwana, none se nimukora ubukwe ni desa zizabukora? Oya ta, ntese ibi ngibi ko ari kugira ngo ugende munyumvishirize bitandukanye na munyangire, urumva? Kandi reka nkubwize ukuri. Ongera wisakasake mwana, urebe ko hari irindi ririmo. Nzagukorera umuti kandi byumve nk'ukuri, ariko nanjye ikintu nshaka kukubwira ni kimwe: iriya nkina cyane y'igihete kibi ngo ni Siyaka, sinshobora kongera kumubona nawe. Ibyo bintu simbishaka. Isijyaka karakakabwa kazaga nimugoroba iwacu. Abaje gushaka iki? Kariya kaba kaje kumureba, ariko uri kubona nta n'ikintu kari kamba. Mbabarira rero, na papa ntibizongere rigiye kubaho. Kirukanze bagiye kukica, akamusaba imbabazi, karavuga ngo kazagaruka. Ndakwinginze rero. Ibi nibyo utujumba, uduce tubiri tw'utujumba nitwo tubera umuntu w'umugabo nkanjye. Ihangane rega, abasangiye ubusa bitana ibisambo. None si ikiro kimwe twatetse, wagira ngo tukigabagabane gute? Wasanga na Rudomo yongeye agakoramo. Ubu se iyo ufata byibura ikijumba cyose, eh? Rega jya ubona ko dufite n'abana benshi, buriya nibo babigiyemo. Ubusura nagusigira ibintu bimeze gutya? Nawe reba ikiro cy'ibijumba. Sawa. Ihangane nuko. Nabyo bibahe babirye. Ihangane, ariko ugiyeho nta kibazo. Bibahe babirye, ikigaragara ntabwo bahaze. Ndabibaha. Ese urabyishimira kwirirwa muri iki gipangu? Nanjye ntabwo mbyishimiye, ariko ikibazo ni kimwe: Viye hano asigaye twese yigize umusazi, nta muntu avugisha neza. Yaba uyu nguyu ejo bundi ntiyaramwishe, sinahoze mbarebera mu rugi. Yamubaje, ntiwamubaza amafaranga ngo yaguhe, na mama aravuga akamutuka. Ubwo se urumva nyine ngewe ayo kujya aho ngaho Reka nkubaze. Natwara iki? Wari wabona hari ikintu nsaba mukuru wanjye? Wari wabona hari ikintu nsaba papa wawe? Kubera iki? Mba mfite ibigabo bimpa amafaranga, bikansohokana, nkarya inkoko, nkanywa inzoga nziza. Uzi noneho niba hari ahantu haba show mu kabyiniro, uragenda ukazunguza umubiri, ukumva nyine ibintu bimeze neza. Wabyemeye nkazakujyana, cyangwa se tugenda uyu mugoroba? Sinzongere kumubona bari kumwe. Ajya zino zizo ziguraga indazi. Aho ngaho harimo n'ikigage, ubushera bwa bundi buba busembuye, ikigage cya kindi iwanyu munywa. Aha mbo rero wabo wacu, wabo ugiye kuba muramu wanje, wabo uzajana mushiki wanje no ku bukwe bwanyu. Bura nzabanywera. Kangende ndebe ukuntu naje kumubwira amakuru gagezweho none. Ngena munyumvishirize, mbabara, ndakwinginze kandi. Mbese uri ufite gahunda igaragara? Man, niba ngewe nifashe nkakura igiceri cyanjye mu mufuka, ibyo ngibyo mba nabisaguye ku kabati, mama aba yasize ibiceri, mama aba yasize ku kabati, nkabikuraho nkabizana nkabiguhereza. Niba ari ibiceri bya nyoko, mwana, ashobora ubisubirane mbe. Ntabwo ari. Mushiki wanje uzamutungisha ibya Nawe nyoko. ni ibya nyoko, bika amafaranga ujye kunywamo cyangwa unaryemo, ngo ni Nta ibya kibazo. nyoko. Ariko uzi Nyine ko ibya kandi nyoko ari igitutsi. Kandi wowe wari ubivuze ngo ni ibiceri bya nyoko byo ukuraga ku kantuza ku kabati ka nyoko. Ukomeje kuvuga ngo ibya nyoko, ni ibiceri bya mama, ntabwo ari ibiceri bya nyoko. Eh, ni ibiceri bya mama. Bya mama nyine. Wanje se? Mama wanjye. Mbo nta kibazo rero, wabo kambyirukangemo. Ah, Rudomo. Ariko njye umenye ko urangurira akandi kantu, nawe urabizi. Oya, ibyo ntabwo ari ikibazo. Njye wayikoze ubu nakakugura akantu. Bo nta kibazo rero, ubwo saba ugira umunsi mwiza. Sawa, Imana iguhe umugisha. Amakuru go mu kanya ugiye guhita ugamenya. Ndahita nta ibindi. Ye, sawa. Yego. Eh. We ntutinye papa wawe, uri kumva? Njyewe n'ubundi ndi ikirara, n'ubundi baramenyere, bararushye, bararambiwe. We ndaza kugucikisha usohoke igipangu, ariko ntugende wambaye zino jipo yewe. Nanjye impamvu nambaye gutya nuko ndi hano. Umva, ibi ntabwo nabisohokana. Nyine ushaka akantu wambara wenda kageze nka hano, n'akantu nyine kageze nka gutya, ku buryo nyine uba uri sexy, ugaragara neza, sibyo? Kandi nizere ko tubyemeranya. Reka njyewe mbe mbayobye. Kandi nawe ntuzatuvemo, ndabona turi kuvuga nawe uhagaze. Oya, ntari, ntabwo nabava. Njyewe reka mbe nkuyemo zino nshyushyu zanjye, mbe ndebe ibyo ari byo. Sanari. Njye ntabwo tubona amagemu, ndebe ibyo ari byo. Reka duhuze, ntari byo sisi, bye. Turi muri iri joro, wapi kabisa. Nguki nguki. Uretse gumaho sinyaraho. Ese kambabaze, mwebwe mw'abana, mwebwe Yewe. Ni ibi ngibi mushaka kunyishyura nyuma yo kubabyara, nkabafata nkabarera, nkabishyura amashuri, nkakora kimwe cyose kugira ngo mwiteze imbere, ni ibi ngibi mushaka kunyishyura? Ushaka nawe urashaka kuzaza utanyweye ibimogi, nyuma yo kuba indaya, nurangiza uzane aba ugende utwite, uzane ibinyendaro, kare kare mubyita, uzane ibyana hano mu rugo. Wowe ntabwo nakugira. Reka mbanze mvugane n'abana banjye, usi ndakugira. Ibyo bintu muri kubyumva mute? Okay, urashaka kuba ngo rasta G, ushaka kuba G? Oya papa, ntabwo nshaka kuba rasta, wapi kabisa. Mumbabarire basi, muri kano kanya mujye mu nzu, ndazi icyo mbabwiye, mujye mu rugo. Ariko twumva se nawe. Ese watambuza ukajya mu rugo? Tubabare papa, ntabwo watwumvishe neza, watwumvishe nabi. Mujye mu rugo. Nanjye ngende. Cyane, we guma hano, guma hano. Hari ikintu wumvishe, ni ukuri wumvise nabi. Nyine nyuma yo kukwakira mu rugo rwanjye, nkaguha karibu, ukarya, ukanywa, no kugushakira akazi bikanga, utangiye kunshukira abana bamere nkawe. Oya. Ab'indaya, bab'ibiraya, banywa ibimogi, mbega ese ibi bintu. Ibintu bayipanze na nuriya mugore. Oya, ararengana. Ahubwo reka nkubwire, wowe wabyumvise nabi. Njyewe nari ndimo mbabwira, hari ukuntu njyewe buriya njya nsenga, hari ukuntu njya nsohoka nkajya gusenga, urumva? Noneho kubera ko birirwa hano mu mirimo yo mu rugo, kuri kundeba nabi, hari ukuntu birirwa hano mu mirimo yo mu rugo, nkabona wenda bari bored, nabwira tujye tujyana barebe aho nsengera. Ni ukuri, kandi gusenga nawe urabizi ko ari byiza. Wowe usenga? Njyewe. Ushobora gufata abana banjye ukabageza hariya, ukabagira abakafiri. Oya, ni ukusura aho nsengera bakagaruka. Urugo uba rubizi ko rwanja. Ni uku, ndabizi. Byonyine ibyo ngibyo ni ikosa ryo gufata abana banjye ukabagira mu idini badasengamo. Ibyo ni ikosa rikomeye. Ni ukunsura aho nsengera, ntabwo bazaba bagiye gusenga, ni Mvura, ukuri. nkubwire we mukobwa. Ndakumva. Ikintu kimwe ugomba kumenya ni iki kimwe: ibyo bintu byo kubabwira, buriya nabyumvaga, narahamagaza aha ngaha umwanya munini. Oya, kimwe gusa, ni ukuri. Byo kubabwira ngo bagende, ngo bajyane, ngo koko. Oya, ariko rega nta kintu kimwe yenda kubajyana. Muze tugende. Si uko bizahora. Suko bizahora, suko bizahora sha.